Reka tubasuhuze kandi dukomeza kubifuriza ikaze. Iyi ni PR TV, reka mwibutse gukanda subscribe kugira ngo bikomeze kugenda neza, ujye ukomeza kubona amakuru. Wibuke gukanda kuri bell cyangwa se kuri ako kazogera kugira ngo ujye ubakira notification y'ibiganiro bishyashya twagiye twaproginga kuri YouTube channel yanyu PR TV. SG Ndahiro yashinze kuja ndaparasa bano bafana ba Marine. Oya, turabafana ba Marine. Icyo nabwira abantu benshi b'abanyamakuru, abakunzi ba Marine, bafane Marine kuko ariyo ibyarira igihugu. Abakinyi benshi bakinirike ekipe y'igihugu baciye muri Marine. Ndababwira ko Brazil Rubavu turi tayari kumanukana aya manota atatu y'uyu munsi. Turateganya gutsinda kuko Kiyovu ni ekipe ikomeye, ni ekipe ya kabiri nyuma ya Aperi. Turatekereza ko amanota ya none tugomba kuyabakuraho kugira ngo Aperi itambuke kandi itambukane imbaraga. Abafana ba Marine bose bahaguruke bakome mu mashya batashoboye kugera i Muhanga. Twe amanota turayafite, nta kibazo dufite, turayamanukana i Rubavu amanota. Umusanzu wacu urawubona, tugiye gufata amatike twerekeze Muhanga. Turishyura kwinjira muri stade, dufite morale iri hejuru. Nizeye Fiston ko ari buze kubona igitego. Ekipe byose iba yabikozeho, twizeye SG wacu ko ari buze kubikora tukinjira bitagoranye. Fan club yacu biroroshye kuko tushaka abafana hirya no hino. Hari abadukurikiye bashobora kuba bakwibaza bati SG birakoze iki, ubundi basobanurirwa mara amatsiko SG ni umunyamabanga mukuru wa ekipe ya Marine bita Ndahiro. Niwe wari kocha, yakinye muri Muhanga, akina muri Etenseri, akina muri Marine, nawe azi iby'umupira. Urabona avukana n'ura usifura mu cyiciro cya mbere bita Ruzindana. Ni ibiki umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo yinjire muri Fan Club? Agomba kuba afite ikinyabupfura kandi akaza akunze ekipe, akavuza vuvuzera cyangwa agatanga morale cyangwa ibitekerezo. Hari morale mushobora kuba mwadushyiriraho nk'abafana ba Marine muri aka kanya nabo bakurikiye bakabona koko umufana kandi mufite morale? Twe dufite morale kandi ikigaragara tugiye guhura n'abafana bakomeye ku rwego rwo kuba tutatakaza ingufu mu nzira. Tugiye guhura na Mama Fede, tugiye guhura n'abandi benshi batandukanye. Hariho n'abaraza kwiga umukino kuko ifite undi mukino umwe. Buriya twerekanye morale yacu twatatu bakanga tukaba turimo gutakaza imbaraga. Ushobora kuba wavuga amazina wibuka y'abafana abandi bagenzi banyu kugira ngo n'abadukurikiye nabo bakomeze bamenyekane? Hari uhagarariye abafana bita Cami, hari visi wiwe bita Kidibari. Abo ngabo bose ni abafana bafite morali kandi turi buze gutahana amanota atatu. Hari abandi bafana bagenzi babo babuze bafana ekipe ya Marine? Ekipe ya Marine ifite abafana benshi cyane. Ubwo Rubavu nayo hari abandi, mbo uturutse iyo hirya naho nanone Brasseri hari abandi. Ubwo abafana bo ni benshi cyane. Ah, isso é a coisa que...
banyita Mushimiyimana Fideli uwo bazi ku izina ry'ubusitari ubita Kimagaze ikipe yanjye mvana mvana Marine FC Nikiza Jean Claude ikipe mvana ni Marine icyo ngamije ni ukwerekana ikipe ngunda ko ishobora kugera ku nzinzi yo gutsinda ni ukuvuga ngo murateganya gukina ryari turakina saa cyenda ni iki wabwira abafana ba Marine aho bari hose abafana ba Marine icyo nababwira ni ugushyiraho morali bagashyiraho kuraje kabisa tukareba iriya kipe Kiyovu ko twayitsinda tugacura inzinzi hariya ikipe yanyirakinira hehe uyu munsi uyu munsi turakinira ahantu hitwa Imuhanga bivuze ngo ubu ngubu mugiye Imuhanga kano kanya ubwo tugiye Imuhanga Okay.